Yesu Kristo akuzwe. Ni izina rya Nyagasani Yesu Kristo wapfuye akazuka. Ibi bihe turimo biradusaba guhinduka. Muvandimwe, Yesu aragukunda, yaragupfiriye, arazuka, araguhamagaye. Reka gukomeza kunangira umutima. Twarabwiwe kera ntitwumva, ariko nyamara ngo nyamwanga kumva ntiyanze no kubona, ibyo turabizi. Nyamara igihe ntabwo kiradushirana. Iminsi nubwo ni mibi, ariko iyo minsi turacyayifite. Yesu yaraguhamagaye, hinduka muvandimwe. Reka gusambana, reka gusinda, reka kwiba, reka kwangana. Reka urugomo mu rugo iwawe no mu baturanyi, n'uwo mukorana. Reka imigambi mibi y'ubwicanyi n'ubundi bugome bwose bwa sekibi. Reka kujya mu bapfumu n'indi mihango ya gipagani. Emera Yesu. Yesu Kristo wapfuye akazuka niwe uzakurinda, akaguha ubuzima nyabwo. Igihe kirageze kugira ngo niba turimo gushaka guhunga urupfu rw'umubiri, kwifungirana nk'uko turimo kubisabwa kandi tukabikora, tumenye ko urupfu rubi ari urwaroho rwo ruhoraho. Reka rero tumenye no gufungirana roho zacu, tuzirinde icyaha. Bavandimwe, Yesu Kristo araduhamagara, twese aradukunda. Tureke gupfusha ubusa ubuzima twahawe. Bavandimwe, igihe kirageze, hinduka. Ntacyo bizakumarira kuba warabayeho uri umuntu ukomeye, wenda wubashywe n'abantu, ariko nyamara umutima wawe wuzuye umwanda w'ibyaha. Ntacyo bizakumarira kuba warayoboye abandi mu nzira y'ubutungane, ariko nyamara wowe mu mutima wawe hatumbarajemo ubutumbagane. Aya magambo arakomeye, ariko ni ngombwa kuyumva, kubera ko igihe cyawe kirageze kugira ngo nawe uhinduke, umenye Yesu Kristo. Muvandimwe, twese turi abanyabyaha, Yesu wenyine ni we ntungane, ariko nyamara yaradupfiriye aduha Roho Mutagatifu kugira ngo izo mbaraga ze natwe ziduturemo. Ntacyo rero tugomba kwitwaza tuvuga ngo turi abanyantege nke, ibi n'ibiki n'ibiki. Imbaraga za Roho Mutagatifu zirahari, kandi twebwe abakirisitu gatolika, umubyeyi Bikira Mariya n'abatagatifu bose baradutabara, ku buryo rero dufite imbaraga zo kubaho ubundi bushya. Mu gihe rero urimo kwifungirana ugira ngo urinde ako kabiri kawe, menya ko Roho nayo ikeneye kubaho. Yesu arakomanze ku mutima wawe, reka yinjira kugira umwana wa Se, agusendereze Roho Mutagatifu, ubuzima buhinduke rwose muri wowe. Fata icyemezo cyo kubaho. Igihe kirageze muvandimwe, reka gupfa, reka gupfa by'iteka. Emera Yesu, akira Yesu. Yesu Kristo wadupfiriye akazuka, guha ubuzima ku benshi aho.